na ni match yatworoheye nubwo tutari tubyiteze ko nubwa mbere twari duhuye nabo ariko navuga ngo ni match yatworoheye kuko wabibonye yuko ekipe yose uko turi 14 twabashije gukina the match musore ekipe y'ugakinye nayo tuyiteguye nkuko twari tuyiteguye Nigeria dutsindiye iwabo kuko na ma ekipe yombi tudaheruka tumaze igihe tudakina bango nukuza twiteguye ko dushobora gusanga ma ekipe akomeye nayo rero turayiteguye cyane ku buryo dushobora kusakina neza nabo nta kibazo kibayemo nukuvuga ngo muri sitting volley ikintu cya mbere ni morale nago ushobora gukina ino mikino udafite morale ko iyo muramutse mukonje gatoya ikipe ikabajya imbere cyangwa ikabarusha morale rabatse nabwira abanyarwanda gukomeza gukurikirana imikino yacu bakadushyigikira abohereza message abatubwira amagambo meza kandi nabwira abakinnyi bacu ni ugukomeza guhatana kugeza ku munota wanyu.